Ahagana mu masaha ya mu gitondo isaha ni saa yine twanyarukiye mu kagari ka Nyagasozi havugwa ikibazo cy'icyorezo cyadutse mu nka. Nk'uko muri kubireba inyuma ya kamera zanyu za Ngabirano TV Show, muri kubona amatungo agiye atandukanye. Nk'uko akagari ka Nyagasozi twiyemeje gutera imbere, dufite akagari, poste de santé n'ibindi bitandukanye, aho abana bishimye. Aho icyo gikorwa cyabereye twahageze, ntitwabashije kuganira n'abaturage, ariko mu nkuru y'ubutaha. Nk'uko duhora ku isonga, twiteje imbere, dufite santere nziza, dufite imiyoboro igezweho, dufite ibipimo, intoki zitandukanye. Tukimenya ko ibyo byabaye, twifuje gusimbukiraho nk'abanyamakuru banyu tubabera ahantu hose nk'uko bikwiye. Biteye ubwoba n'agahinda ubwo twanyarukiraga mu kagari ka Nyagasozi, bivugwa ko inka z'abaturage zatatswe n'icyorezo kitazwi. Tukaba twagiye kuneka neza tumenye icyorezo icyo ari cyo, dutegereje ba agoronome ko baza. Gusa ibi ngibi mutabare kuko amatungo amerewe nabi. Muri kumwe na Ngabirano TV Show. Nk'uko muri kubibona imbere ya kamera zanyu kuri Ngabirano TV Show, nk'uko twiyemeje kubagera hose buri kimwe tubabwira uko bigiye bimeze. Urugendo rutoroshye rutari ruto cyane. Mbaza ngo urugendo rw'uyu munsi mwarukoreye? Twasimbukiye mu kagari ka Nyagasozi ubwo twumvaga ikibazo cy'inka zagize ikibazo aho zatewe n'icyorezo. Gusa uyu munsi ntituri buze kwakira abaturage kuko bitabaye ngombwa ko tubasha kuvugana, ariko amakuru ufite inka mo murazireba zaje gufata urukingo. Ati urwo rukingo rutera rute rero? Ni icyorezo gifata bimwe mu bice by'inka nko mu mazuru, zikafatwa inka ikava cyane, nyuma y'iminsi itari mike cyangwa amasaha inka ikaba yitabye Imana. Mana Nyagasani, ibi ni ibiki? Njye byanteye ubwoba, ngiye kurira, ni ukuri kw'Imana. Nshuti bavandimwe mukurikiye Ngabirano TV Show, ese mwebwe ibi ni ibiki? Nk'uko muri kureba inka zanyu ziri inyuma yanyu, ese mugiye gufata izihe ngamba mukingize inka aho ziri hose? Niba udafite na nimero za agoronome ukwegereye, umuhamagara gusangisha urukingo mu rugo kuko aricyo batorewe. Nk'uko rero bimeze, abaturage bose bari mu gahinda kuko batazi uko biza kugenda, kuko inka zabo batazi umuti uhamye uhari kuko iki cyorezo bitihise kiraza guhitana inka zabo. Muri kumwe na Ngabirano TV Show, hose tubagererayo. Yari amakuru atugezeho aka kanya cyangwa twagezeho live. Ukeneye ibindi bisobanuro wakanda subscribe cyangwa ukaduhamagara kuri nimero yacu ariyo 0786764103, ugakora subscribe, comment, like.